Ndabasuhuje cyane abakunzi ba Eugenie Family, muraho muraho, isi ashimwe cyane. Rero uyu mwanya tugiye kwiga uburyo twabasha kubika amagi akabasha kuba yamara igihe kinini adapfuye. Ni ukuvuga ngo rero muri kwitegereza aya magi ukuntu asa, ariho n'imyanda myinshi. Bitewe n'uko imvura iri kugwa, inkoko ziba zagiye hanze zakandagiye mu byondo, murabyumva namwe nyine iyo ziri gutera amagi, muzi aborozi ukuntu zibigenza, zigenda nyine ziyaguyaguya, ziyakururisha amaguru yazo, abasha nyine kujyaho ibitaka byinshi. Amagi rero iyo inkoko yateye uwo munsi, amagi ukayakuramo ukayashyira ahantu heza abasha kwisanzura ntameneke, icyo gihe uko igi ryavuye mu rwari, ugurisha amagi aba agomba kuba ariko ayagurisha atiriwe ayaronga. Kuko iyo uronze amagi ukayaha umuntu uyaguze, aba yatangiye kwangirika. Ni ukuvuga ngo niba yari afite ubushobozi 100% byo kubikwa, icyo gihe aba yabugabanije, aba asigaje afite 50%. Ni ukuvuga ngo amagi akibaho najyaga mpa umuntu, hari umuntu wahaga amagi 100 yose akazayamara nta na rimwe ripfuye pe! Ubu muri iyi minsi tuba turi kuvuga ngo hateye inzara mu nkoko, nibyo n'abantu ibyo kurya byarahenze, ariko umuryango w'inkoko nyine ibyo kurya byarahenze, hari igihe njya nzibaza kwa ko kubera kuganira nazo, ariko sha ntimwabaye amasake gusa. Nyine aba ari ikibazo muri rusange, ariko uko zirya ni nako zitera nyine, iyo zitariye ngo zihage ntabwo zatanga umusaruro. Nk'ubu mba mfite umuryango munini w'inkoko, hari ibirwano, hari udushwi, hari amasake n'inkokokazi, ntabwo ziba ahantu hamwe, nta nubwo zirya bimwe. Ni ukuvuga ngo ibirwano birya ibyazo, udushwi ukwazo, niko najyaga mbigenza. None ubu zisigaye zirya ibiryo bimwe, kandi nabyo ntabwo nabona izibihagije nyine, nziha ibyo kugira ngo zibereho. Ni ukuvuga ngo rero nazo umusaruro ntabwo zawutanga, twibanira gutyo gusa. Ariko nyine hari igihe bizarangira zikongera zigasubira ku musaruro wazo, amagi abantu najyaga mpa amagi batari kuyabona mube mwihangana, ndi kugenda nyine ngerageza ibishoboka byose kugira ngo byongere kuboneka ku buryo bwiza, kandi n'izindi zari zitarakura nazo ziri gukura. Ni ukuvuga ngo izo ndera zo nubwo zitari gutera neza, ariko nyine izikura zirakomeza zigakura, zo ntabwo zireka gukura. Murakoze cyane rero, dukomeze tujya kujya tuba turi kumwe kuri Eugenie Family, mwihanganira ko ntari kugaragaza amavidewo menshi nk'uko najyaga mbigenza, hari utubazo tumwe turi kubitera, abakameramani banjye ntabwo turi guhuza igihe mbonekeraho, kubera umwanya muto mba mfite ntabwo baba bari kuboneka, uwo nabonaga igihe cyose mbonetse akaba ari kuboneka, nawe yagize amahirwe ajya kwiga ahantu kure, ubwo byumvikane ko nyine ubu ntabwo tugikorana, nsigaye nkorana n'undi, ni uko byihanganira nyine ngiye kujya nshaka umwanya, ndebe ukuntu nabitunganya neza, kuko umwanya mba mfite aba ari mutoya, ubwo rero iyo umwanya mfite ntabashije guhita nywukoresha uko ungana, ntabwo bipfa koroha. Dukomeze rero kubana kuri Eugenie Family, kandi mushishikarira korora inkoko, uretse n'ibizikomokaho erega ko tuba tubikeneye nabyo, ntabwo ari ngombwa ko tugomba kuba twabihashye, dushobora kuba tubyikuriye mu rugo byaba ari byiza cyane. Murakoze cyane, naho utaha, bye bye.